Yes, my name is Babu Viscos Ganish. Aka kanya rero ndagira nkubwiye neza yuko turi kumwe na A-team ya Nyirangare TV. Nyirangare TV nawe ati ngenzi nzajya mbereka abakinnyi bose. Uyu munsi ubundi nabonye team ya Nyirangare, mpita mvuga ati aba bantu bangana gutya Nyirangare abasha kubakontorora gute? Ariko icyiza nuko ari abantu bakuru nabo babasha kwikontorora. Yes, dore ngiyi team rero. Ubu ngubu team nyirimo kano kanya, cameraman wanyegera tukabanza tukavugana na team ya Nyirangare. Abakinnyi, mumeze mute? Tumeze neza. Mwaramutse neza. Ubwo abatari kuvuga wabona baburaye kuburara, ariko ushobora kuza kurya saa sita, ubwo utarya ukaza kurya nimugoroba. Ni icyizere. Uyu ni Jibu. Aya, uyu ni Rasheli, uyu ni Mageragere, wangagiye n'indera yanga ninde wogiye umbwira, ariko abakinnyi bawe? Amatayime. Emi. Ni Emi. Emi. Ah, uyu nguyu ni aya Ndayi, uyu nguyu? Ni Nsabe. Nsa wowe? Nsabimana. Vuga sha. Njyewe ndacyari wa wundi mwana, ntabwo njya mpinduka. Nawe uracyari wawe. Ndacyari ni mu mu muracyawe. bunyobwa. Bamita bijiji. We, nguyu ni Nyirangare. Ah, Nyirangare, mbabarira rwose uze hano, mbabarira uze hano. Yego, tambuka. Yes, murabona rero uyu nguyu bamwita Nyirangare, ngo w'ingare, aya ni Sengare, abonye ni Nyirangare. Uyu nguyu akaba ari we uyoboye iyi team ingana gutya. Nyirangare, ndakeka atari ababonye, hari n'abandi bataje. Barimo barazana. Barimo baraza nabo. Uyu nguyu ni Nyirangare rero. Nyirangare, tuje kuri team kureba team yawe. Ndagira ngo nkubaze, ubasha kumanaginga gute bano bantu bangana gutya? Ntabwo gusa sagikuza n'abandi, ariko urabona nta mwana uri. Nyirangare yarakomeje kudusobanurira ukuntu abasha kumanaginga bano bantu, ari nako atubwira ngo hari n'abandi bakiza. Ah, tese mwe mukomeze muze. Baracyaza n'abandi. Baracyaza, Baracyaza. muze, muze. Dore n'abandi. Muze, ni karibu. Abo bose ni abakinnyi banjye, abo Ni bose. karibu, ni karibu. N'abandi baracyaza, ni benshi, ni benshi. Mfite team igizwe n'abakinnyi 20. Nyirangare rero, kugira ngo ibintu ntibitinde, sibyo? Yego. Ndashaka kujya mbaza buri mukinnyi. Nta kibazo. Kuko ndamutse ngiye kukubaza iby'umukinnyi nasanga wowe Oya, buri muntu arivugira ku giti cye. Ndahera kuri nde? Kamere kuri uyu nguyu. Nta kibazo. Moi, je réponds au nom de Ndayisaba Roger Djibou en tant que joueur et acteur dans l'équipe Nyirangare Comedy. Et si je suis fier parce qu'elle m'a accueilli. Et c'est une maman qui est capable d'aménager une équipe comme celle-ci que vous voyez ici. Donc, nous sommes fiers d'être ici. Je dis merci. Il y a beaucoup de choses que nous allons vous amener maintenant depuis aujourd'hui. Et il y a un match qui va ici au stade. Nous allons jouer un match avec les joueurs de Nyirangare ainsi que les autres joueurs que nous avons ici, les acteurs et les actrices principales. Ok, je vous remercie. Aha. Okay. Ngwino nkubaze akantu. Nyirangare, muhura mwahuye ryari? Nyirangare, okay, murakoze cyane. Nyirangare twahuye haraheze igihe kingana n'umwaka umwe. Nyirangare rero duhuye naramukunze cyane, kandi nawe yarankunze kuko ndi umukinnyi wiwe. Hari impano twazanye arazidevelopa. Yego, yaduhereye hasi ariko aratuzamura. Kuri uyu munsi turishimira aha tugejeje. Mbere yuko uhura na Nyirangare, waramubonaga, waramukurikiraga? Cyane, naramuforowa wiwe kabisa. Wari umufollower wiwe. Cyane. Ah, uwo mumaze muhura bwa mbere wiyumvisha ute? Duhuye ubwa mbere numvise indoto nari mfise zo kumubona nsa naho ndazigeze ko noneho ndamwegera nsangana umuntu ari novuga ari humble, yicisha bugufi, akakira abakinyi biwe, akabaha ijambo, bakamubwira ico bifuza. Jewe naramubwiye ico nifuza, arakinyemerera. None rero ndamushimiye imbere ya kamera, imbere y'abantu bose n'abakinyi biwe bavyumva. Nyirangare yubahwe, kandi ndamusaba ko akomeza agateza imbere n'izindi mpano z'abantu bari inyuma yacu kugira ngo dukomeze tuzamurane. Murakoze cyane. Eh. Ah, twagaruka kuri runo ruhande, nawe waza ni ugutangira wibwira abantu gusa, ukomerezamo icyo ukundira Nyirangare, uko ubanye nawe. Ah, urakoze. Ah, nitwa Marinette, ndakeka nta muntu muri iki gihugu utanzi. Ndi kugaragara ahangaha kubera Nyirangare TV cyangwa se Nyirangare Comedy hose, nicyo kintu cyatumye ngaragara ku ruhando muri iki gihugu. Nshimira Nyirangare kuba ateza imbere impano y'Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi, barimo benshi cyane n'abandi bose. Dufunguye amarembo, umuntu wese ushaka gukorana na Nyirangare ni karibu, yaza tugakorana. Kandi Nyirangare cyatumye mukunda ni ubutumwa bwiza aha abana b'u Rwanda, abagabo, abapapa, abamama, abantu benshi, filime ze, comedy ze. Ni comedy, ni na filime, ariko harimo n'ubutumwa, ikintu umuntu akuramo cyamufasha mu buzima cyangwa mu bindi bintu byose akora. Ya video Nyirangare yaba yarakinnye ukayibona ukavuga ati: "Iyi video itumye mukunda", ni iyihe? Video yose Nyirangare yakinnye narebye yatumye mukunda. Urakoze cyane. Tugaruke kuri uru ruhande rwa hano, nawe waza aha ngaha. Tangira udusobanurire ukuntu Nyirangare mubona ute, kuba muri kumwe uri yiyumva gute, wewe wiyumva gute? Ke nitwa Rasheli Nyirangare. Kuba turi kumwe birashimishije cyane, ndamukunda, ndamufana. No kuba ndi hano no kubera Nyirangare TV Show, nkurikirana comedy ziwe zose, ndamufana ahantu hose. Yego. Tugaruke kuri uru ruhande. Ngwino. Ngwino mwita Tesi. Tesi, umeze neza? Ameze neza nawe. Muzi na Nyirangare wowe mu bintu byinshi. Nyirangare kuri wowe, kuba muri kumwe gutya uba wiyumva ute, cyangwa se umubona bwa mbere wamubonye ute? Njyewe Mwakihangana mugaceceka, mugareka gusakuriza uri kuvuga. Murakoze kumpa ijambo. Yego. Nitwa Tesi, nkaba ndi umukinnyi wa Nyirangare, tumaranye igihe kitari gito. Kandi ni ibintu byo kwishimirwa cyane kuko biba bigoye kubona umuntu ukubera umukoresha, akakubera n'inshuti, ni byose, kuko kwisanga muri team ye bifite ibintu byinshi byahinduye mu buzima bwacu twese nka team ye. Cyane rwose. Rero ngiye duhura, twahujwe n'akazi, ariko nkimara kugera mu kazi twabaye inshuti, ku buryo n'isaha, isaha ku isaha nyine, ikibazo cyose namukeneramo namubona nka mabuja wanjye, nk'inshuti yanjye, ni byose. Mbese iyo ugeze muri team ye ahita akubera byose. Ni ibyo kwishimirwa cyane, kandi ni umuntu mwiza, yarakoze kutugirira icyizere cyo kumubera abakozi. Yego. Cyane, urakoze cyane. Yego. Kandi mwese abadukurikira mbashishikariza kujya mukora sub, mukatureba ahantu hose, mukadukurikirana kuri TikTok ni Nyirangare, mukadufollowinga, mukadukunda, mukadukundisha n'abandi. Cyane. Murakoze cyane. Nawe urakoze, Tesi. Twagarutse kuri Mageragere. Mageragere. Hello, hello, ni Mageragere. Mageragere. Njyewe amazina yanjye ni Twagira Umuremyi François. Izina nkinisha kwa Nyirangare ni Mageragere. Abenshi muranzi, abenshi baranzi muri kino gihugu rwose. Mageragere bamwibazaho, ni umwana ukiri muto uri gukora ibitangaza, ewana abantu bari kumukunda cyane. So rero ndabanza gushimira abantu bankunda, bankurikirana, bamfana. Ewana ikintu nababwira cyo kuri Nyirangare, ni umubyeyi mwiza, ni umumabuja mwiza cyane dukunda cyane. Buriya nkikurikirana video ze bwa mbere, ubwa mbere na mbere naravuze ati: "Mana, uzamfashe nzahure na Nyirangare." Ariko kubera ubushobozi bw'Imana nyine n'abantu nyine ngenda menyana n'abantu nyine bakomeye nyine, mbona bangejeje kuri Nyirangare, ndavuga ati: "Rwose amena isengesho ryanjye. Mana, Mana, ndagushimye kuba urigejeje kuri Nyirangare." Tugerageze Ewana. Tugerageza kwihutisha ibintu kugira ngo, kuko iminota yaducitse. Nyirangare ni umuntu bavuga ko agira amahane, Nyirangare ni umuntu udashobotse, Nyirangare ni umuntu ukomeza ibintu, ni umuntu utabasha kumvikana na buri umwe nyine, niko bivugwa, ni nako agaragara kuri video. Nawe sinabizi kongera amahane. Oya, ndakunda, ndikubaza niki utari kugaragaza ya mahane, dore yaratangiye. Ndashaka kukubaza, Nyirangare muri ibyo bintu wenda biba bimuvugwaho gutyo, ese nkawe uko umubonamo muri kumwe mu mikinire yanyu ya buri gihe, muri video zose mukora, Nyirangare niko umubona cyangwa bitandukanye n'uko babivuga? Nyirangare uko babivuga biratandukanye, kuko iyo ari kugaragaza amahane aba ari mu kazi, ariko mu buzima busanzwe ni imfura y'u Rwanda rwose, ni imfura y'u Rwanda. N'abafana bacu barambwira ati: "Rwose nshaka kuzahura na Nyirangare," nkabibemerera. Ubutaha noneho nzazana abafana ba Nyirangare barebe ukuntu ari imfura y'u Rwanda. Rwose ni umuntu mwiza cyane. Urakoze cyane. Sawa sawa. Sawa. Katwakire na Bijiji. Bijiji ari hehe? Bijiji, tebuka, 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 tebuka. Ubu turi kwihutisha. Murakoze kumpa umwanya. Yego. Ngewe mbere na mbere ndashimira abadufollowinga n'abadukurikirana. Ngewe iyo ndi kumwe na Nyirangare. Simbabeshye, mba numva namuheka. Jya mu bwonko, jya mu bwonko nguheke imbere y'Abanyarwanda babwire. Hanyuma rero ndabashimiye, kandi njyewe nitwa Bijiji. Nanjye mu ndebe, mu nkunde cyangwa mu nanyange, ariko nta mpamvu. Njyewe rero Nyirangare duhura, twahuriye ahantu twakiniye. Nyirangare najyaga nkunda kumukurikirana cyane, ariko sinari umugenzacyaha wenda ngo ndagukurikirana byo kugufunga, ahubwo nagukurikiranaga kuko nkugize nte, kuko ngukunda. Yego. Nyirangare naramukundaga rero, nkamukunda, nkareba ibitutsi bye nkumva ni ingare. Uyu muvuna bahita aratukana nyakubona umuheto. Ubwo rero mu buzima busanzwe nabonye nta kibazo, ni umubyeyi mwiza udukunda kandi ubutwifuriza iterambere, umubyeyi ushyigikira abana be akabayobora inzira nziza bakwiye kunyuramo. Ijambo ry'Imana ryo ritubwira neza ngo umenyereza umwana inzira akwiye kunyuramo, azarinda asaza ataragera ate, atarayivamo. Ni umubyeyi mwiza rero, ukunda Imana n'igihugu, kandi ukunda abana be. Twese uko turi hano ubu turi abana be. Kuko urabona ni umubyeyi mwiza. Nyirangare, ijambo rimwe kuri Bijiji, ijambo rimwe kuri Bijiji ushaka kumuvugaho. Yego. Dore. Agize isoni. Oya, bivuge Nyirangabivuge. Ijambo rimwe kuri Bijiji. Rimwe, ndamukunda. Urakoze cyane. Ntabwo ngwino nawe. Unkunda. Nduhamagaye mwa. Bagabanye ibiryo mwa. Yes, rero turacyakomeza kumva ukuntu Nyirangare afatwa na etimu yiwe n'abakinnyi biwe. Nizere ko umeze neza nawe. Meze neza. Mufata ute kuri wowe? Njye mufata nk'umuntu ukomeye. Ni umuntu witereje imbere, ni umuntu uzi gukina. Njye nyibona bwa mbere, ati uyu muntu ukina gutya, nta kuntu nanjye nazagira inzozi zo gukina muri videwo ze. Rero ni ukuntu naryamye ndarota, ariko birangiye inzozi zibaye impamo. Hewe ndi gukinana nawe, n'umuntu mwiza nubwo atukana, ariko nyine nta kazi wa mugani kuko bajya babigarukaho. Mu buzima busanzwe nagatukana, ariko nyine urebye nawe nagutuka da. Uzanye ibintu bya Uzanye ibintu bya za reverend za ritarana. Nyine banadukunde, bamufurowinge, ibintu bigende neza cyane. Twakire nawe, ngwino nawe. Yes, dukomeje kuganiriza timu ya Nyirangare ngo twumve ukuntu Nyirangare bamufata, ukuntu cyangwa se Nyirangare we afata abakinnyi biwe, nawe batubwira ukuntu wahuye na Nyirangare, uburyo mubanyemo. Nyirangare ni umubyeyi mwiza. Njye Nyirangare bwa mbere duhura. Ariko ujye ugerageza wenda nujya kuvuga uri kumwe na Nyirangare, ujye upfukama kugira mureshye. Birabujijwe gusumba mabuja wawe. Aya nawe uzanye isesereza aho ngaho mwana. Aho ngaho uzanye isesereza. Nyirangare munshakire amatafari. Aramututse ngo ni mugufi, wamwumvise. Okay, komeza dusobanurire Nyirangare mubanye gute, mwahuye mute, munsi muhura wifashe gute? Aha, njye Nyirangare bwa mbere duhura ntago twari tuziranye birenze, nubwo njye wenda ntago nyine njye nari nsanzwe muzi. Ariko guhera umunsi wa mbere duhura, Nyirangare niwe muntu wa mbere, navuga ko ariwe muntu wa mbere wanshyize kuri kamera. Ubwo byagiye bizamo ibizazane bipfa, ariko Nyirangare ndamushimira, ni umubyeyi mwiza kandi yita no ku bantu akoresha, by the way. Yita no ku bantu akoresha kabisa, njye ndamushimira, ni umubyeyi mwiza kabisa. Nyirangare, ijambo rimwe kuri uwo musore. Ijambo rimwe. Abanyamakuru mukunda kubaza rwose. Ijambo rimwe kuri we. I love him. Nakoze. Hano dufite umushyitsi w'umukobwa. Umushyitsi w'umukobwa, isoni ni zose. Mwihangane mw'abantu mwe, ntaza n'isoni, ngwino. Arihangana nariremo. Nushaka unarire ariko ugere hano. Tebuka. Ubanza turi bushaka abamuterura kugira isoni zishire. Nyirangare rero birangiye muhuye. Nyirangare birangiye bahuye. Hano turebe. None ubu uri kwiyumva ute kuba muhuye? Nyine nari nzi ko ari umukecuru tu. None usanze ari inkumi. Nsanze ari inkumi itarakomeye. Kandi nari nzi ko ari umukecuru ugira amahane. None usanze ari akiri inkumi. Nsanze yitonze. Yitonze. Ya rero ni by'agaciro, natwe twishimiye kuba ujoyininze muri timu ya Nyirangare. Turabikunze cyane, twe dukunda abashyitsi muri timu. Tuba dushaka abantu ko baza gusura timu ya Nyirangare. Nyirangare aba yoroheje agahura n'abantu nyine bifuza guhura nawe. Nifuzaga guhura nawe, ariko inzozi zanjye zigezeho. Zigezeho. Ndamubonye ko naje nzi ko ntari mu musange hano. Ah, urakoze cyane. Sawa sawa. Katwakire nawe, ngwino. Ubu ngubu nawe araza aho azi ngo yanyitsinda agira yaje. Waje wowe? Uriya yaje Nyirangare? Yaje. Okay. Yes, rero hano turacyafite n'abandi. Wana barahari, timu yose mu kanya ndaje nyiberekere rimwe. Nawe watwibwira ukatubwira ukuntu Nyirangare umubona. Sinzi niba ariko ni ubwa mbere muhuye. Ni ubwa mbere muhuye. Nawe uhuye na Nyirangare, inzozi zawe zibaye impamo. Tubwire rero. Amazina yanjye nitwa Iranzi Nshimiyimana Jean Paul. Abantu benshi bajyaga bambona kuri TV yitwa Muzunga TV, ariko nari narifuje kuzaza gukina na Nyirangare, najyaga mubona nyine, ariko Mr Bijiji niwe wangejeje ahangaha ngo nze gukina na Nyirangare. Nyirangare namwishimiye cyane. Nyirangare, urumva abantu bose bagiye baje hano ni abantu nyine bifuzaga guhura nawe, none byabaye. Ijambo ushaka kumubwira ni irihe? Ijambo nshaka kumubwira, Abanyarwanda benshi cyane turamukunda cyane. Muramukunda. Urakoze cyane. Wahaguruka ndayi niba ari indaya, Nyirangare uriya mukinnyi wawe indaya. Niba ari indaya, niba ari Haguruka. Ndaya. Yes. Meze neza. Yes, meze neza. Nizere ko uri gushima Imana n'abantu bake. Ngo niba ukunda Nyirangare ndetse n'abafana be bose mukunde Nyirangare. None yego ndakubaza, Nyirangare muhura bwa mbere, cyo kintu twese twaba bano bagiye bagarukaho. Yego. Nyirangare muhura bwa mbere cyangwa se mbere yuko umubona, wewe wamukurikiranaga muri video amutarahura, mumaze guhura wiyumvisha ute? Mukurikirana muri video. Wowe umureba muri video nyine. Okay. Nyine urumva ukuntu namurebaga ari makina. Yego. Noneho hari ukuntu ajya azamura twa tuntu twe tw'uducengu agiye nko kumenagura umuntu, hari utuntu bahuriyemo tw'utudega. Noneho hari ukuntu ahita abwira umuntu ati nyaku wakizeteriwe, urumva agahita amubwira ngo ni n'uruhete. Cyangwa waruhetewe. Ngo waruhetewe. Noneho akantu namukundaga ka mbere, ari bamwita niba ari Magerage. Hari ahantu bageze yaramukubise ubunuza mu kirere, na buriya bunuza buriya bwahariwe leta nyine. Hajya ni iki ubu buno bwahise bujya mu kirere. Noneho Nyirangare amucometse ebyiri z'utubuno, ahita amubwira ngo ngo ni urwavumba. Ako bihangane inkoni nkuzana utayinkomagura n'ijye uyikuzaniye. Yes. Rero Banyarwanda, Abanyarwandakazi mwese muri East Africa, mbe ngamba n'Abagande mwena mbasanyusa kubaburira ko mugane kuri TV Nyirangare TV. Ni Umunyarwanda abade no mukazi naye cyosinga kumanya kubagande mwena munonyereze TV ya Nyirangare, mukande subscribe, follow online mwena abade aliko live YouTube. Murakoze cyane sana. Rero reka mbwire na bene wacu duhuriye muri Rwanda, jya kuri YouTube usacinge Nyirangare TV, nuveho udakanze subscribe, like, share. Iyo sharinze abantu barenga 20 uburengeje kuduha 5000 udutera inkunga. Guys rero mbashimira Nyirangare wacu ahangaha, namwe muramubona nyine ni icyuki, ntago ari umukecuru, ni icyuki. Ni icyota. Oya ntago ari icyota, icyuki. Ntango bitari. Okay, ndashaka kuzana hano umukugarura umuntu. Mba ngiye. Hagarara hari impande ya cameraman. Hariya. Aho ngaho gerageza ku buryo uhagarara ahantu kamera yewe nagufate hano gutya. Ntabwo yumva neza, avuga cyane. Hano gutya. Oya, urahagarara ureba. Ubona usa umunyarwanda. Reba Nyirangare. Uyu munsi ni tariki zingahe? Ebyiri. Ebyiri. Itegereze Nyirangare, uhere hejuru umanuke ugeze hasi. Nyirangare ndi kubona 10-0 mu mikino itatu. Irakoze cyane. 10-0, busa gusa. Okay, Nyirangare, ndashaka kukubaza. Komeza umubare. Umupira wambaye wanditseho APR. Se iyo niyo kipe yawe? Iyo niyo kipe yawe yo ku mutima, bimeze bite? APR, APR? Njye niyo kipe yanjye kuva na kera. Niyo kipe yawe kuva na kera. Cameraman, gira hano. Gira hano. Nyirangare, ndashaka tunasoze bino bintu uvuga ku ikipe ya APR. Ikipe ya APR nayo timu yawe, urashaka ko iba nka ekipe ya APR? Ntabwo ari ukubishaka. Ni itegeko. Ntabwo ari ukubishaka. Ni itegeko. Ntabwo ari ukubishaka, dore ko abanyamakuru mukunda kubaza. Ntabwo ari ukubishaka, ahubwo birahari, mu kanya tugiye kubibereka. Ari ikipe yawe yose ifana nga APR. Ari uriya Ikipe mujene yose. ni umu APR. Nta mureyo urimo hano ra? Wowe urimo. Nibyo byiza. Oya, wigira isoni. Wigira isoni. Iyo si iteye ipfunwe. Oya, nawe uri umureyo. Ntabwo ndi umureyo. Mageragere ni umureyo. Nteko zanabaza. Bari mu byago, ukuntu bari kwihakana. Oya, nta kibazo, bigiye kugaragara kuko mu kanya. Mu kanya bigiye kugaragara. Ubu ngubu niho hagiye kubera finali yo kugira ngo amantuza acike. Umenye APR ngo iri hehe, Rayon Sport iri Rayon Sport iri hehe. Kuko Nyirangare, wakoze cyane. Sawa, mwakoze. Ndashimye kuba wabashije ko twahura na timu yawe tukavugana. Sawa, namwe. Imana iguhe umugisha. Nawe. Yes, my name is Wabo Viscos Ganish. Ndagushimiye cyane rero wowe warukurikiranye hano timu ya Nyirangare TV. Nkusaba gukora subscribe kuri YouTube channel yabo. Cameraman Kazungu, ndagushimiye cyane ku buhanga bw'amashusho wa directinze aya mashusho neza cyane. Astra Vista.